Inkuru igezeho ngo nuko aka kanya Shaddyboo amaze gufatwa ku ngufu, afashwe ku ngufu ngo n'umuhungu witwa Yugi Umukaraza. Yugi Umukaraza, sinzi niba nawe afite izina muri ibi bintu bya showbiz, ariko uyu mukobwa wacu yari asanzwe aziwehe, muramumenya. Bimwe mu bintu bikomeye cyane bibayeho mu mateka ya showbiz, uno mukobwa yari ari mu kwezi rwose, ngo yari ari mu mihango. Match yagenze nabi, yagenze nabi cyane rwose. Abatabashije kuyumva ndayibazaniye. Dore pasi ukuntu byagenze: Yugi Umukaraza akiza gato, pasi agarura inyuma, pasi inyuma tamuburira ngo gato, yaje yitwaje United Gin, icupa rya danger, ngo amukubita inzoga ngo bakigera mu buriri. Faveur yayikoraga ngo umukobwa atamenya ibyo ari byo, ngo zimaze kumushiramo nibwo yumvaga neza ngo yavuye litiro 7000 z'amaraso. Mwoga ibaze, avuye mu kwezi, hari ikibazo cy'ibintu ukuntu bigenda, hakabaho n'ikindi kibazo cy'uko bakubisemo ngo Ceji Pota ngo yapimaga metero 8. Umusore Yugi Umukaraza nta n'impuhwe agira. Haya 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 haya, musore rwose ngo ntiyitaye ko uno mukobwa yari ari mu kibada cyangwa se mu mihango, ngo yakoze ibintu ku buryo ngo itangazamakuru ryose ryabashije kumirwa. Benshi mu babibonye bari kuvuga ngo ibi bintu ntibigize ubunyarwanda, ndetse uno muntu ashobora kuba adaturuka mu Rwanda, ari igikoko cyangwa se ari inyamaswa, wagira ngo avukana na Hitireri. Ngo yakubise mu majwi ya Shaddyboo, abatayumvishe mujye kureba ku yindi videwo nakoze. Yavugaga ukuntu ngo yamusindishije, ngo yamuhaye ngo amagaro 7 ya kanyanga. Ntibyoroshye rwose, byari bikomeye hariya. Defense Shaddyboo yabaye nk'uwirwanaho gato, anyarukira kuri RIB, ngo byakomeye cyane, ngo nyuma y'uko bari bamaze kumutandamura, ngo nta kuntu nawe yagendaga, ngo yagiye gutekereza ko yagira gutya akamufata, ngo umuhungu yagiye, ngo ndetse ngo n'undi musore wahise umucikisha, bahita biruka cyane. Bimwe mu bikomeye cyane. Haya haya, uyu mukobwa Shaddyboo rwose ngo rwose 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 ni bimwe mu bibaye biteye ubwoba, ni umwe mu bantu bakoze inkuru ziteye isoni, nubwo nawe ntamushima. Nta kuntu kiriya ari ikintu cyo kujya kuvuga imbere y'itangazamakuru, ukavuga ngo bagufashe ku ngufu. Ntago itangazamakuru ari, ntago ari RIB ujya. Shaddyboo rwose nanjye ndamugaya, ndamugaya cyane. Biriya ntabwo ari ibintu byo kujya mu itangazamakuru kuvuga. Ubundi hari ibintu byo kuvuga n'ibitari ibyo kuvuga. Oya rwose, ni umukobwa Shaddyboo, ntabwo bikwiye kujya kuvuga ngo noneho narindi mu kwezi, narindi mu kibado, si uri kugira tukugurire Kotex. Ntibyoroshye rwose, ngo umuhungu yamuvishije ngo amagaro y'abagaji, batazi bagaji, ngo nano magaro bavanamo urwagwa, ngo yari amabido 8 direct. Ngo umukobwa yari ari kuva biteye ubwoba cyane, ngo byakubitaraho nuko yari ari mu kibada, ngo bigahita bigorana cyane. Haya haya haya, birakomeye cyane, sinzi niba ibintu bizabasha koroha. Reka tujye muri pause, match irarangiye cyane. Aya haya haya haya.